Queen, t'as bien mes cheveux. Mais je t'aime. Ça va. Mais c'est pas ça. Désolé. Comment il est? Quoi, oui, il est bien. D'ailleurs, oui, il est bien. Oui, il est bien. Voilà. Mais tout est. Non. Je vous disais, vous ramenez ma gaye. Je vous ramenez ma gaye. Vous m'occupez de l'été. Vous ramenez. D'accord, c'est pas une minute. Nu, hakunda nundi wa gatasi nawe namubwira ko misho ari umusuki ati kandukundote nese ahubwo Nicole mwavuganye fue no mushitiwanje ni cyane byatane uwa munsi nge mbama uhamagara umunsi umukambwira ngo uri kumwe n'ubundi ko Nicole niwe mwari kumwe Yeah. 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 Atagomba no kubimenya. Abyumvise? Nabyumvise. Wowe, wowe ni wowe. Madame ni madame, Nicole ni Nicole. So, fata fantum. Angweke. Oya, shiri yandane. Achira. Oya, magamu fite. Basi, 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 basi. Basi. Okay. Basi, shiri. Basi, shiri. Ai cu apa, va jewe. Jerebe. Je t'aime. Bă, șeri rero, va byumvise. Ndumva icyo washakaga kumbwira ndumva ari cyo ndibaza nta kindi kintu sigaranye. Noye nacyo. Uranyo? Ni ko ariko nyine. Zatu akatwe. Yes. Ntakibazo. Ntakibazo nta mpungenge. Ibazi ba care. Ese shere ko ndarushaho ndamubona. Fa kutamumagara nijoro. Oya. Fa kutamumagara nijoro ku manywa ndahari. Nijoro simba. Ok. Sava? Yeah. Yaho? Uranyuzwe? Bizu? Mwah. Ai cu gani cora cu voi? Anyway, ce vrei? Calero, de ne suire cu mine. Ai ce iahano? Ce am putut să ani la cano, tu mai cafasa, so, diva sa, na, pe cano nu mai. Să știi că. Bye bye. Bye. Vino la adunare. Bari, bazo byagiye. Kagira impangiye.
kurusha wahora niki ko barankatiye fo barampangiye byagenze bite se sheriya umba cya savio mani cyaramamagaye nyine byandi byacu ngo tugiye gukura tugiye kurya inkoko umba daza gufashe na kinuru noro bageze nicaye baburi nyine muratagiye gutumiza akantu ngo nzimo kumandira inyuma sho wahora niki ko nabonye cyangwa kosikisha yewe nubwire ko bagufashe nakozwe n'iso nigenda niruka mano narasebye nta nubwo waseze none subwo waseze iso zaranyishe birandenga ariko sha umva bambaga ikintu kitwa ngo cash ego nubwire ko ntaki umwizere ko hari akantu gafatika burya niba bagenda barakwiye akantu gafatika bari sawa ikiye se mwa ko bayambaga yose ngarana nayanywereye urumva narabakwiye iki byari by'abakobwa ngo nza buri munsi nzaza nkora mbona barankatiye umva nagahiye Nu, e nagiye yo man sheki 100,000 tayaje we sha je nta mikino rega sheri ndakuzi wowe ndakuzi ubu bunyine kirwa kinyirukanswaho na rwarundi ngo ni savio man urarundi nge nabonye reka reka uragenda ugasoka muri restaurant wafata akantu ukabona biri kumuje na biri kumuje ugomba kuba nahise muta nahise mutamo ndambwira tumva ye wintera umwanya kuko nguri kunyikira gahunda zanjye ugomba kubakura wowe ukabakura ariko ibyo nabakuye bakabiguha yewe mana yanjye aho kiriya gisaza cyo ishwadi rukiriya cyo nabo nzarabo nagihereza baby ukagihereza gifite amafaranga nge cyaranje arindi kugushaka nyine kugira ngo ubwire ku story zagenze nyine ndiye ko ari na wangira inama nyine nk'umuryango uzise yewe reka kugira ishuri wanjye inama nakakugiriye si ubu wowe gutukundana abantu udashyira ku gakondo umva nawe byaranumva ariko nabonye isomo nabonye ikintu cyitwa ngo isomo kwihangana nyine reka nge nyabakureho nzaza nkwibuka ngo nijuguye naho gahumbi kuri mobile money umva nawe nyine bigomba guhinduka nabonye isomo sawa shashe kandi urakoze sawa ahubwo turaza kuvugana kuri telefone sawa ahubwo turavugana baza Alo? Eh, vite. Eko, ni sawa. Sa, ni esta vidi. Oh, esta, sa va. Ii. Sa, kuna tigirije kumpamagara n'umpamagara yo. Uzi ko nta telefone ugira. Habe na gato kubona ni ikibazo. Eh, nawe kubona umukobwa ukamukunda nta telefone agira ni ikibazo gikomeye. Umva erega sinakubwiye se ko kubona telefone mpamagaza ari ikibazo umva ndindira ba kuzine bakaza nyine nkabiba telefone nkabipaho kugira ngo umuntu amamagare nyine tuvugane ubu nibwo narimbonye telefone nyine ndakubipa kugira ngo tuvugane ese mama nuko bigenda urategereza ukabona kubona iz'abakuzine cyangwa iz'abandi ukabona ujye mbikwa buri gihe kenshi uko ubonye telefoni kuko ndagukumbura nta urukundo uhamagara nta telefoni iyo wampamagaje uyu munsi ejo si wongera kumpamagaza so ujye ugerageza umpamagare vubavu sawa urakoze cyane ntabwo nzajya ndenza umunsi rwose ntaraguhamagara yego merci chérie ye ndi kumva baje reka nkope telefoni y'abandi badasanganye ifite mu ntoki e baraje sawa nta kibazo uzanere pipe nzajya nguhamagara Saura kozi munsi mwiza nakazi keza. Sawa nta kibazo. Uzanere pipe nzajye nguhamagara. Okay, merci. Meze neza. Nanjye ni amafaranye ni meza. Ko defite kitabiro kitabiro bwanjye. Naje. Ndumva nishimye. Mbese wakoze kunyumvira. Sha, nta kibazo nje nirukanka. Uvuga nti umuntu wampamagara kwambwira atanshaka. Kanje kumureba iminota mikeya hanyuma numve icyo nshakira urabona ko uriya wampamagaraga mbona mu by'ukuri ushobora kuba ushaka cyane ahubwo urasa ku ntego bitewe na gahunda afite bimeze bite mbo ndatinze uyu niwe Belize nifuzaga ko nabahuza ukagira icyo wamufasha nari nkizeye nk'umujama wanjye
yambiraga ko afite ikibazo kimuremereye kandi ubuhanga mvuze ko ari cyo mwageraho ubuhanga iki urifuza iki bari nakubwire Nibici. Hello everyone. I'm calling Ivan Philippe. In a short message, I'm Kabos. Keep watching Wanaba Palace TV. Ciao. Hi Haj. Nitwa Nambara Tito mu butumwa bugufinye na nitwa Savio man. Peace. Hello. Nabimenye. I'm Henry nyina mu butumwa bugufiya nitwa Jonathan mu buzima busanzwe. Stay watch. Muraho. Nitwa Gisele mu butumwa bugufiya nitwa Peris. Ciao. Muraho. Amazina yanjye ni Justine. Ubutumwa bugufi nkinamo nitwa Keti. Ciao. Hello, nitwa Esther, amazina nkoresha ubutumwa bugufi isano. Ciao. Nitwa Mamisho, amazina yanjye nkoresha muri filimu ubutumwa bugufi ni Vanessa. Ciao.